Icya mbere nk'uko nabivuze ni uko ari abagore twese hamwe. Umuntu wese rwose yiyumva muri icyo cyiciro aratumiwe. Abagore b'abaganga, abagore b'abarimu, abarimu kazi, abagore b'abanyamategeko, abacuruza imbuto mu isoko, abagore you know, icyiciro cyose badafite n'imirimo, icyiciro cyose waba urimo. Ibyo bintu byo kuvuga ngo ni iby'icyiciro kimwe, oya, ni abagore twese hamwe. Ushobora kuba wabona abantu basengera hariya bakavuga ati aba bantu ni abasirimu. Pe, je ntabwo tugica ku ruhande. Twabivuze yuko mu mwuka, mu marangamutima no mu bifatika, hari n'igihe biriya bikomojeho uba ufite bwa butunzi ariko utabizi ko ubufite. Ukaba kubera amarangamutima, ukaba ufite n'ibintu, ufite n'imyenda myiza ariko ukumva ntiwikunze. Ibyo ni côté émotionnel, kumva waryama depression, kumva nyine ibintu nta kintu bikubwiye, gusa neza n'ibiki. Rero kuza hariya bituma wumva uziko burya nanjye ndi umusirimu. Umusirimu se ni iki? Yego, nawe wibonamo. Rero buri muntu wese afite ukuntu aza ariko akagenda ahinduka bitewe na vision Imana yahaye umushumba cyangwa se nyiri yerekwa nyine. Hanyuma rero igitaramo ni ryari? Giterane kizaba kuba ryari kugeza ryari? Kizabera hehe? Giterane kizaba guhera itariki 6 kugeza itariki 9, nari nabivuze. Imiryango izajya ibifunguye guhera saa 9 kuri BK Arena. Yego, atazagira wenda umuntu usubira kuri venue za mbere twagiye dukoreraho. Ubu ni muri BK Arena. Kandi ni ubuntu kwinjira, ni ubuntu. Yego, uretse ko bisaba gusa kwiyandikisha. Yego, biyandikisha bate? Biyandikisha mwaca kuri Instagram yacu yitwa All Women Together cyangwa se Women Foundation Ministries. Hari ahantu hejuru bahita gute kuri bio? Muri bio. Yego, ushobora kubonaho link ya registration ya All Women Together cyangwa se natwe twese, you know, ndabizi ko utarenga intambwe zinga utabonye mu women. Yego, ukamubaza yagufasha akaguha link ukabasha kwiyandikishwa. Yego, tuzaba kandi turi na live kuri YouTube. Ukaba wenda uri hanze udashobora kwatendinga cyangwa se uzaba uri mu cyaro ahantu nyine udashobora kubasha kuza, ari kure, hakubereye kure, nta kibazo, ushobora kugura amamega ukabasha gukurikira igiterane. Tuzaba turi live kuri YouTube channel ya Women Foundation Ministries. Yesu, twagarutse, twizere ko ugihari cyane nyuma yo gutumika ndetse no kwinjira ku ndirimbo y'icyumweru, nayo twagendanye n'indirimbo yo kuramya no guhimbaza. Turi muri gospel cyane, niyo mpamvu nabimaze kuko tugiye kugaruka twakira abatumirwa baturutse muri Women Foundation Ministries bajye kutuganira byinshi ku gitaramo cyangwa se ku giterane barimo barategura muri rusange. So mbere yuko tugera mu magambo n'ibiteganyijwe, ariko abanze badukorere mu majwi yawe, noneho twumva ukuntu bimeze neza. Asigaye tuze twinjira rero tunabakira neza cyane kabisa. Wigo abanze baturirimbire mu kanya, tuze tuganira. Nothing of this, no fuga at
tarukugu ishime kuko witwima nayanje niramatishe mushime Kukonda mahoro Mutima wanje himbaza iyo mana Unezerwe kukonda mahoro Nuko amagambo yanjye atari menshi Shima mana kuko ndamahoro Mutima wanje himbaza iyo mana Unezerwe kuko ndamahoro Nuga magambo yanjye atari menshi Shima mana kuko ndamahoro Mutima wanjye himbaza iyo mana Unezerwe kuko ndamahoro Oh yes, kabisa mutima wanje himbaza iyo mana n'ibindi bitanduka amagambo meza cyane kandi n'ubundi atwinjiza mu kiganiro nk'iki ngiki Ivan. Aha ngaha rero tuvuye gatumubarira imbyari yagira ngo biriwe tumenyeranye n'abandi turaza kuzamuka tuganire. Dufite Jackie nawe aha ngaha n'umwe bagiye kudufasha kuza kumva neza no gusobanukirwa byinshi kuri iki gikorwa giteganyijwe muri rusange. Mu kanya Ivan arimo ambwira niba njya nsengera muri Women Foundation ndabane ashupi sibyo kuhanyura ambwira ati kukiri utagirayo ndambwira ngomba kugerayo kabanze nihere mikro Jackie abwira abantu gukora ndabona iyo twayibagiwe abanze abagira uko bimeze iye kubera kujya mu gakiza turayibagiwe akaka muraho mwese abadukurikiye Yesu ashimwe kandi nitwa Jackie Tunga nkuko yaramaze kubivuga ndi umumemba wa Women Foundation Ministries ndi hano kubatumira mu giterane cyitwa abagore twese hamwe cyangwa all women together yego ni giterane uri kutumiramo tujye kuganira mu kanya ariko mbere yuko twinjira mu kigiye kuba muri uyu mwaka reka duhere ku cyabaye mwaka ushize ndibuka mwaka ushize habayemo navango ibikorwa bitandukanye twagiye kubona ama surprise menshi tubona first lady aza navango kwifatanya namwe niba nibuka neza ni ku munsi wa nyuma ariko reka duhere ku ishusho nyirizina y'igitaramo cy'umwaka ushize byari bimeze bite byagenze bite mva kumaze kubivuga se niyo highlight nisembira yego icyo ngicyo niyo highlight y'igiterane abagore twese hamwe cyangwa all women together y'ubushize mwaka wa 2023 rero ni igiterane ngaruka mwaka tukaba rero twaratewe iteka ku nshuro ya 11 ariyo umwaka ushize yego tukagirirwa ubuntu bwo kugira umushitsi mukuru nka first lady niyo highlight y'ingenzi yego nge kubaza ngo inshuro 11 zose all women together iba zose warazatangiye oya ishobora kuba amaze yatangiye ubwo urumva yakabaye ari ku nshuro ya 14 no kubera ko hari imyaka ibiri ya COVID-19 yatumye igiterane kitabana kuvuga 2020 na 2021 ntabwo all women together yabaye so niyo mpamvu ari ku nshuro ya 12 ariko muri izo zose ndumva amaze nk'imyaka 10 cyangwa 9 yego niba ntibeshye hanyuma Jackie ibi biterane bya all women together ubundi bigamije iki turabonamo ijambo umugore ariko kubera iki bimaze iki bigamije iki wow Isaac yanadufashije cyane aradushe kutwereka noneho ishusho cyangwa soko bizaba bimeze no kubitegura yego all women together ni igiterane ngaruka mwaka nkuko nayimaze kubivuga ariko nanone mpuzamahanga
nkuko mubyumva na abagore bose hamwe so ni vision cyangwa ni yerekwa rya Women Foundation Ministries ariko nyine by'umwe hari ko birumvikana Imana yahaye the host cyangwa se uza umutumira w'iki giterane ariwe Apostle Mignonne Kabera akaba ari umuyobozi mukuru wa Women Foundation Ministries ndetse na Noble Family Church rero Women Foundation Ministries niyo yabyaye cyangwa se we all women together cyangwa abagore twese hamwe ni vision cyangwa ni yerekwa rya Women Foundation Ministries yumvikane ko Women Foundation Ministries datandukanywa na founder wayo cyangwa se umuyobozi mukuru wayo ari we Apostle rero ibi byose biri mwerekwa ni yerekwa yahawe abonanye n'abagore bose hamwe no kuvuga abagore mu giciro bitandukanye kandi ahabwa teme ivuga ngo from victims to champions muri ibi biterane cyangwa muri iki giterane ni izina yego ni kimwe from victims to champions rero abagore barubashije ngo kubera iki all women together from victims to champions irabisobanura no kubera yuko abagore baba baratsikamiye n'ibintu byinshi bitandukanye rero bakaba nyine victims cyangwa muri societe nyarwanda bagasigara yego mu marangamutima mu bifatika no mu buryo bw'umwuka rero all women together ifite inshingano yo kubavana mu gutsikamirwa ibajyana mu butsinzi rero buri mugore wese wumva arebwa nibyo ngibyo ahawe ikaze mu giterane abagore twese n'abagore bose baratumiwe bagomba kuhagera nta kibazo none sindi bona bitakiri hari n'abagore gusa kuko n'abagabo barimo hano hari yego barimo iterane nyirizina hari bake tubatubonamo wenda nabyuze kubikomozaho ubundi gihuza abagore gusa abagore twese hamwe tukaza no kubonamo abagabo n'umugabo ushaka kwanga kujyana n'umugore we niba yabyemeye ntabwo tubize nduraza kubisobanurira nabyuze kubitubwira ahubwo nanabikomereze tugire niba ari abagore gusa abagore twese hamwe cyangwa all women together ni igiterane nk'uko byumvikana n'izina ryacyo cy'abagore kubera yuko Women Foundation Ministries ifite inshingano zo kwimpoweringa families through a woman so twizera yuko umugore yabaye empowered muri ubwo buryo butatu navuze mu mwuka mu marangamutima no mu bifatika agirira umumaro sosiyete yose ibisigaye rero ni igiterane cy'abagore ariko iminsi itatu ya mbere ariko ku munsi wa nyuma ariyo kizatangira itariki esheshatu kugeza itariki icyenda z'ukwezi kwa munani rero itariki esheshatu itariki zirindwi itariki umunani ni abagore n'abakobwa gusa hanyuma ku munsi wa nyuma itariki icyenda abagabo nabo n'abasore ni kariwo ariko kubera yuko mubonye abangaba aba cyangwa n'abandi mujya mubona ku munsi wa mbere wa kabiri mu biterane nyine byatambutse n'abagabo baba bari mu mirimo basanzwe ari aba members ba Women Foundation Ministries mboneraho gusubiza abantu baba bibaza ese Women Foundation Ministries ni urusengero rw'abadamu gusa iyo uhuye n'umotari kwambwira ngeza kuri Women Foundation uvuge se urusengero rw'abadamu gusa yego rero mbonero kubabwira yuko oya hasengera n'abagabo by'umwihariko mwababonye Billy Fabrice Frank bose ni abakozi b'Imana muri Women Foundation Ministries tugira amazina yawe Billy Fabrice Frank yego uriya yitwa Dina Kaitesi okay bakoze cyane amazina yawe reka tunabasubire wongere baturirimbire no mu kanya mbasise n'urukundo rwe nibyo bituma toda sera imbere sise muri kundarwe nibyo bituma toda sera zategereza nize icyo avuze kiza sohora zategereza Nizele icyo uvuze kizasohora imbabazize urukundo rwe nibyo bituma tudashiraho imbabazize urukundo rwe nibyo bituma Zudashiraho Zategereza Nizeye icyo yavuze Kizasohora Kuko imigambi
migambi yawe kuri njyewe kuri njyewe ari mwiza kuko imigambi kuko imigambi yawe kuri njyewe kuri njyewe Zakomeza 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 Utayobya Zakomeza Zakomeza Kuko utaresha Iyo turyamye dusinziriye Sangi ya tugenda mu mihanda Turindwa n'imbabazi zayo Turindwa n'urukundo rwa Yesu Iyo turyamye dusinziriye Sangi ya tugenda mu mihanda Turindwa n'imbabazi zayo Turindwa n'urukundo iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda Turindwa n'imbabazi zayo Turindwa n'urukundo rwa Yesu Turindwa n'imbabazi zayo Turindwa n'urukundo rwa Yesu sigiye kuza turuze kwa turi kumwe cyane twinjize rero matariki ni ryari bizabera he Cedric yigeze kuvuga ngo harushwa kubikubibona harubakurikira aho yaza kubira bintu ntabwo bishobora kuba bijyamo abantu runaka gusa like nyine babandi bikicira nda bishoboye hari nk'umuntu ushobora kuba niba nibuka neza last year ni mwari mwashyizeho na bisi ziba munara yego z'abantu baza uyu mwaka byemeza bite ariko twinjize uhere ku matariki naho bizabera Ego murakoze cyambere nkuko nabivuze nuko ari abagore twese hamwe. Yego. Umuntu wese rwose yiyumva muri icyo cyiciro aratumiwe. Abagore babaganga, abagore babarimu, abarimu kazi, abagore babanyamategeko, abacuruza imbuto mu isoko, abagore you know icyiciro cyose badafite n'imirimo icyiciro cyose waburimo. Ibyo bintu byo kuvuga ngo ni iby'icyiciro kimwe oya n'abagore twese hamwe. Shaka kuba abona abantu basengera hari bakabgata abantu n'abasirimu pe je nako tugice ku ruhande twabivuze yuko mu mwuka mu marangamutima no mu bifatika hari n'igihe biriya bikomojeho ubufite bwa butunzi ariko utabizi ku bufite ukaba kubera amarangamutima ukaba ufite n'ibintu ufite n'imyenda myiza ariko ukumva ntiwikunze ibyo ni côté émotionnel kumva waryama depression kumva nyine ibintu nta kintu bikubwiye gusa neza nibiki rero kuza hariya bituma wumva uziko burya nanye ndi umusirimu se niki yego nawe wibonamo rero buri muntu wese afite ukuntu aza ariko akagenda ahinduka bitewe na vision Imana yahaye umushumba cyangwa se nyiri yerekwa nyine hanyuma rero igitaramo ni ryari giterane giterane kizaba guhera itariki esheshatu kugeza itariki icyenda nari nabivuze imiryango izajya ifunguye guhera saa cyenda kuri BK Arena yego atazagira wenda umuntu usubira kuri venue za mbere twagiye dukoreraho ubu ni muri BK Arena
kandi nubuntu kwinjira nubuntu yego uretse ko bisaba gusa kwiyandikisha biyandikisha bate biyandikisha mwaca kuri Instagram yacu yitwa All Women Together cyangwa se Women Foundation Ministries arahantu hejuru bahita gute kuri bio muri bio yego ushobora kubona ho link ya registration ya All Women Together cyangwa se natwe twese you know ndabizi ko utarenga intambwe singa utabonye mu women yego ukamubaza yagufasha akaguha link ukabasha kwiyandikishwa yego tuzaba kandi turi na live kuri YouTube ukaba wenda uri hanze udashobora kwatendinga cyangwa se uzaba uri mu cyaro ahantu nyine udashobora kubasha kuza ari kure hakubereye kure nta kibazo ushobora kugura amamega ukabasha gukurikira igiterane tuzaba turi live kuri YouTube channel ya Women Foundation Ministry narimbonyeho some contact hano sinzi niba iyo munagize ikibazo mu kwiyandikisha iza hamagara ewe iyi nimero ko ibiri busy iyi nimero ibiri busy mushobora kumuhamagara kugira ngo wenda mubashe kwiyandikisha ntabe ari available muri uwo mwanya ariko nkuko nabivuze ntago rwose wabura umwimen ahantu ubuntu ntago byagorana byose ntago byagorana yego link ntago yabura ntago mwabura uburyo muyibura kugira ngo mubashe kwiyandikisha guhera saa 9 miryango izajya ifunguye twabashishikariza kuzana ibyangombwa hariya kugira ku mpamvu nyinshi ariko inziza niza umutekano wacu birumvikana indangamuntu hanyuma tuzaba turi kumwe n'abakozi b'Imana ngira ngo flyer barayibona ndavuga abapasiteri abaririmbyi nabo bari butubwire abo muri domaine yabo turi kumwe na Pastor Jessica Kayanja guturuka muri Uganda ngira ngo muramuzi ni n'inshuti yacu cyane akunda kuza muri All Women Together turi kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Matthew Ashimolo kuva muri United Kingdom cyangwa mu Bwongereza n'umukozi w'Imana udasanzwe nawe so ariko by'umwihariko turi kumwe n'abahanzi bari bubabwire ariko cyane cyane turi kumwe na Apostle Mignone Kabera ari we the host ari we watumiye bariya bose tubona kuri fly n'abandi bazaba bari local turi kumwe n'abandi benshi nuko bose batabasha kujya kuri yego fly biri dusoza kuri iki cy'abahanzi umwe akushize ngira ngo nabwo twanabonye sinaci mwari muri kumwe kabisa biranaryoha cyane ubu bite ku bahanzi nyine nkuko Jackie yarabivuze nkuko wari ubivuze sinach nanone twongeye guterwa iteka rikomeye ko yongeye kubana natwe muri iki giterane sinach nawe azaba hari azagaruka nanone kandi ntaje wenyine kandi ntaje wenyine aje n'itsinda rye kabisa badufitiye package nini cyane turi kumwe na Dr. Impiana Dr. Impiana niwe waririmbye niseme nini siwezi kueleza Baba nina kushukuru wongo ni waskiwa ndirimbo yizi hanyuma gataza mu namwe none nawe azabana natwe avuye muri Tanzania nawe aje n'itsinda rye rigari bazatubera umugisha cyane hanyuma habaza hari na Precious Stone nk'abana bo mu rugo ariko kandi hazaba hari aba local artists benshi hano dukunda ntabwo wenda turi buvuga amazina yabo akakanya ariko muzagenda mubabona bazabana natwe kandi n'abantu bari kutubera umugisha cyane mu gihugu byiza cyane kabisa Jackie dusoza rero aba mama badukurikiye ababyeyi bakobwa abo bose bakeneye mu gikuri niki mubabwira kugira ngo ziriya tariki 6/9 baze bahari se mbarari iki mu gikuri kugira ngo azaze ariko nakwakwerekwa gutatu azataye hari byatahanye yego navuga ngo yabigeze kubikomozaho hari aba mama baturuka mu ntara tuba twatumiye nka Women Foundation Ministries kugira ngo baze bahabwe amaboko mu buryo butatu nk'uko twakomeje tubivuga ariko nabo nibasubirayo babashe kwimpaweringa abandi basizeyo rero haba harimo aba bitanga umusaruro ku biheruka cyane yego haba harimo abadamu babashumba sinzi niba ari abapastorikazi ariko hakaba n'aba abapastorikazi ni ukuvuga yari imitswe nk'umupasiteri w'umudamu ariko hari n'abadamu donc abagabo baba bari abapasiteri ngo yego birumvikana nabo baraza bakaba empowered muri Women Foundation Ministries ariko bagasubira mu matorero yabo bakaba b'umumaro nabo bakagenda bagafasha abakristo bayoboye kwiyubaka mu buryo bwinshi butandukanye rero abo ngo bazaba bahari ariko dufite n'ikindi cyiciro cy'aba members bacu cyangwa se abantu badukurikiye online bakaza kuba aba members ba Women Foundation Ministries ni ukuvuga diaspora nabo bazaza abenshi batangiye no kuza bari mu gihugu so ni impact nini ku gihugu
uretse no kuvuga ku itorero niba abantu 200-300 bashobora kuza just kubera all women together no kuvuga yuko haba harimo impact haba harimo ibintu barimo gufata ku buryo bavuga ngo n'umwaka utanzasubirayo nzatega indege n'ishuri tike nge mu Rwanda ku attendinga all women together abadukurikiye rero uri umukobwa uri umudamu ikiciro cyose urimo nkuko nabivuze ni kazi nta muntu numwe uhejwe saa 9 imiryango izajya bifunguye twiyandikishe gusa hanyuma tuzabashe kubana kwinjira n'ubuntu abapasteri bose n'abandi tutababwiye abakozi b'Imana bose turi kumwe bahari kugira ngo nkuko biri yabivuze batuvane ku rwego rumwe batujyane ku rundi mu buryo bw'imitekereze mu buryo bwo mu mwuka mu maranga mutima ariko no mu bifatika kwiga yuko umuntu w'umukristo ashobora gukora agatera imbere ukubaha Imana utwara imodoka nziza ukubaha Imana ufite inzu nziza ntabwo bivuze yuko kuri umukristo bivuze ngo upfe nyine uri umukene uri umutindi kugira ngo garagaze yuko ukijijwe cyangwa se bwa busirimo wavugaga umuntu yambare nyine ibintu biraho ngaho biri mediocre kugira ngo garagaze yuko takijijwe ntabwo nshaka kwishira hejuru oya birashoboka yuko wakizwa akagira amaranga mutima akize ko agenda apfa buri munsi ku bintu duhura nabyo ni byinshi muri ubu buzima ukagira rero amaranga mutima meza hanyuma ukagira nibifatiko yego so cyangwa twabashimira ariko mu buryo bwifatika ngiye ndu muhamya w'umuntu w'ibintu bifatika byakunze kamubabwire eh nangeza ni wowe oye kandi byarakundiye muri vision women together muri mwaka ushize yitwa Josh Ishimwe amen Josh Ishimwe eh ibifatika yarasanga ngo bira bibiri eh urero ubona maranga eh ubu nifatika byaranze ibifatika Josh Ishimwe byarakunze amen ubona abandi namwe rero byose yewe turi bihamya utatuzabaho ubuhamya yewe wabona utatuzanye ubuhamya Jack arabivuze eh natwe turi bihamya nabwo twinjiyemo ariko tumeze ubu byarahindutse cyane kandi nahanje nahawe rero kabisa nitwe dukurikira ngo ikaze na mitari 9 mutumiwe tukazaba bahamya yego mwakoze cyane rero reka tubashimire ko mukanya mugiye nokomeza kuri radio kugira ngo nabumba radio babumve gahunda zihari asigaye natwe reka twinjire ku gice cy'ukuri nyakuri nyuma yaho tuza twinjira na Dr Claude nawe tugiye kubana cyane n'umuhanzi mukuru n'icyamamare n'umwe mu bantu mwakunze tujye kuganira mukanya gato nyuma y'ukuri nyakuri tuvuye mu mapiano utajya kuri